uruganda rw'imyenda rwa Burera murabona uru ruganda umusaruro mwari mu rwitezeho n'abaturage icyo bari kuha benefisi cyangwa inyungu bari kubonamo iyo mukoze evaluation ho ubugenzuzi cyangwa iyo murebye ibyakozwe n'ibigezweho n'ibyo mwifuzaga mubona biri ku kihe gipimo murakoze cyane ngira ngo yenda uriya mushinga w'uruganda rw'imyenda BCT tubijyanishije n'iri hoteli ya karere ndetse muribuka n'uruganda rw'amata ubwo rwabanje kugira ibibazo n'imishinga itarahise duhira mu karere kugira ngo ite byaro umusaruro izana n'inyungu ku baturage ubwo rero nkuko mwarimu bivuze ngarutse kuri icyo cy'uruganda rw'imyenda nabwo ntabwo twungutse mu by'ukuri kubera ko n'urubyiruko rwari rwarahawe amahugurwa kugira ngo rutangire rukore hariya rubona akazi rwiteze imbere ntabwo byahise bikunda ariko wenda nkuko nari mbivuze kuri hoteli hariya ku ruganda naho twagize imbogamizi imishinga yose yagize imbogamizi ariko tubona yenda ari kubera management y'ubuyobozi nyirizina n'ikintu kitari kimenyerewe uzindukanye ijambo Unia wa sandi na amiwa hawe changi hemu. Kwa huta fita mituweri, wala isho la waijani. Baresa ya wakarijani. Iyo dafita ya kuliko wotora, rigumayonu bo. Ubu fanya mtu ya kubesha? Iyo vya wako zgembele tuwa kangura. Ndiye maza kubuja wa imuwa kushizi. Awe. Iyo vya vya na agaru kuri njine wala ya tukara. Nungwe nuru tochi rugwanje, ubutaka bwanje bwose bukubiye hano. Fite abana bazaba hehe hejuru y'ubutaka bwanjye bugiye kugenda bwose kandi batungwaga na rwa rutoki urumunyamakuru washaka makuru bwose nange ndagushobanura nk'umunyamahanga nshingwa bikorwa haryo rya wimuka yishimye nihe mu ntambara z'ibikigali urugero nagwa muhima nivaho ndoje no akavuga ngo muhima mwese muhabwe ubuyobozi ugomba gutekereza abaturage abapolisi bo mu muhanda bahawe ingufu zirenze ubunyangamugayo n'ubushishozi bafite umuntu arakubwira ngo uhagaze hatemewe nta cyapa gihari bwambwira ute se ko nta cyapa gihari ngo ngewe se ndi minefra wese ko atari minefra kukiyumva ngewe ndi umupfu muri bumenye ibyo ntarebe ntabwo ari byo kuko abapolisi bose bafite ababayobora abapolisi bakora nta gukora rubenyine haramutse hari n'utefite ku nshingano inzego zimukuriye zifata ibyemezo uzindukanye ijambo ni ikiganiro cya radio ishingiro mukurikira ku murongo wayo w'ijana na karindwi n'ibice bitanu FM ndetse no kuri internet kuri www.radioishingiro.org uzindukanye ijambo Halo turakumva neza urwanda rw'igihe igitugu aho ubu ni demokarasi igomba gushyirwaho iyo umuyobozi adashaka kumva abaturage yumva ngo azumva abandi Ni buri wa gatandatu kuva saa moya za mu gitondo kugeza saa mbiri n'igice mukongera kugikurikirana na buri wa mbere kuva ku isaha ya saa tatu kugeza ku isaha ya saa ine n'igice uzindukanye ijambo ni ikiganiro cyawe Igitondo cyiza kuri wewe uteza amatwi radio ishingiro ivugira ku ijana na karindwi n'ibice bitanu FM namwe mudukurikira ku murongo wa kure wa internet kuri www.radioishingiro.com namwe turabasuhuje tubifuriza kandi igitondo cyiza no gukurikira neza ibi biganiro nkuko musanzwe mumenyereye ni ikiganiro zindukanye ijambo ngendi Peter Clever utayisire ndi kumwe na mugenzi wanjye Ishimwe Honore Honore waramutse mwaramutse neza Peter amakuru ni meza tugwaye ikaze mu kiganiro zindukanye ijambo ku nshuro ya mbere nje mu kiganiro nk'iki gikomeye cyane gikundwa cyane n'abatari bake yego uyu munsi rero tugiye kunyarukira mu karere ka Burera hariya aho tugiye kureba iterambere ry'akarere ka Burera iyo tuvuze iterambere rero habakubiyemo ibyinshi kuko iyo ugiye kureba usanga harimo ishami ry'ubukungu harimo imibereho myiza y'abaturage harimo ubukerarugendo n'ibindi byinshi cyane byagiye bigerwaho hariya mu karere ka Burera ariko nanone ntago turi buze kwirengagiza nanone buriya iyo ushaka gutera imbere ntubura naho usitara ugasanga hari bitaragenze neza bitaguturutseho cyangwa se biturutse ku zindi mpamvu zitandukanye bitewe wenda n'amikoro cyangwa n'ibindi nibyo koko pita hari birantega zishobora kuza cyane cyane ko kugira ngo akarere gatere imbere bisaba n'imbaraga z'uburyo bw'ubushobozi ndavuga mu mikoro hakaba n'igihe hari n'imishinga migari iba yarateguwe ariko ikagenda ko mu nkokora n'ubushobozi bukeya bwagiye buboneka cyangwa se akaza no kubamo no kutabikora neza nk'uko byagakwiye kugira ngo za ntego zibashe kugerwaho hari naho turaza kugenda twitsa kuri aka karere ka Burera ni kamwe mu turere dutanu tugize intara y'amajyaruguru akaba
gatuwe n'abaturage barenga ho gato pita 300 nabandi n'abaturage batari bakeya ndetse 617 igisaka karere ikaba ikora ku mupaka u Rwanda kandi koko aka karere wakabaye muri akazi umwaka umwe niba utarenga ho gatoya hanyuma se ni nk'iki wabonyemo nk'abaturage bakunda cyane gukora imirimo y'ubuhinzi cyane cyane usanga bahinga n'ibihingwa bitandukanye byiganjemo ibirayi ibishyimbo hari ibice byeramo izone ya Zabungwe gukomeza na za Gatebe ibintu bakoramo ifu y'inzaya cyane cyane ifarini ingano hakaba n'igice cya zone y'amakoro usanga cyeramo ibirayi cyane cyane ndetse n'ibishyimbo uraburere igabanyishemo ibice bibiri igice cy'amakoro ndetse n'iki gice twakwita cyahano duhana imbibi cyane cyane hano muri Gicumbi igice cy'amakoro cyakunzwe kuvugaho cyane kubijyanye ni wenda n'ibikorwa remezo ishami ry'ubuzima wenda tugiye nko gucukura ibintu by'ubwiherero abaturage bavuga batanga wapi rwose ukubitaho metero imwe tugize amahirwe ari ukuntu uhuza n'umwobo ushobora gukomeza hagati mu makoro mo hasi ni ukubera imiterere y'akarere ka Burera kuri icyo gice cya zone y'amakoro uzinkundura yabayeho yo guhangana n'ibibazo by'ubicyogarije imibereho y'abaturage harimo kugira ubwo bwiherero bwujuje ibisabwa harimo gukurungira amazu harimo kugira zakandagira ukarabe harimo ingingo nyinshi zigenda zigaragazwa nk'izibangamiye imibereho myiza y'abaturage ni naho hagiye hashyirwa imbaraga cyane yes muri iki kiganiro rero turaza kuba turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Burera madamu Wanyirigira Marie Chantal Wanyirigira cyangwa Mari Wanyirigira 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 Marie Chantal Wambaje Maria niwe yaje akorera mu ngata ubwo yarashyizwe mu nyamagabe bikorwa waka w'intara y'iburengerazuba mama rero mama agiye kumaraho imyaka 2 ku buyobozi ndabyibuka mu migabo n'imigambi ye rwose yagiye yita ku gukorana neza n'inzego asanze ariko nanone agahangana n'ibibazo mu byugarije imibereho myiza y'abaturage ari nabyo mu kanya araza kugenda dusangiza urugendo rwaho bigeze hangana nabyo afatanyije na komite nyobozi ndetse na njyanama n'abandi bose ku rwego kuva ku rwego rw'umuturage hasi mu masibo kugeza ku rwego rw'akarere muri iyo komite nyobozi bafatanya harimo Munyaneza Joseph ni ushinzwe vice mayor ngirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu hakaza na Maniramfasha Jean Durape akaba ashinzwe imibereho myiza y'abaturage ariko bakagira n'abandi bagenda bafatanya mu mashami atandukanye ndetse n'abatekinisi ni imyaka 2 rero ubundi urabizi neza yuko manda ya nyobozi yakabaye yararangiye mu kwezi kwa gatandatu hafaho nuko byagiye bikomwa mu nkokora n'icyorezo cya COVID ndetse n'izindi n'ibindi bishobora gushamikiraho bakaba bari mu nyongeza hari ahangaha ni n'urugendo rwiza kuko buriya hari uvuga ati nyamara iyo mu nyongeza hameza abiri hari ibyo nari kuba narakoze kugira ngo manda yanjye nyisoze neza ndebe yuko abaturage bakongera bakangirira icyizere bakantora cyane ariko nanone ugasanga urabizi ko mu ngengo y'imari hari imihigo igenda yambukiranya umwaka ugasanga iri mu myaka 2-3 se buriya nawe Wanyirigira Marie Chantal aza kutubwira se kuri we ni iki yabonye byanze bikunze iyo ugeze mu nzego z'ibanze hari ibyo ubona bishya kuri weho yego urabona nubwo yarasanzwe ari muri komite ibiza senefu ku rwego rw'akarere wenda hari ibyo yagendaga abona ariko ugasanga wenda ashobora kugarukira kuri urwo rwego rureba bamutwara sibo ariko mu kwinjira muri ibi bisa naho byaguye yagiye areba ibikomeye ibyoroshye bwa bufatanye yagiye ahigira kuri ubwo bufatanye rero n'izo nzego zose zitandukanye nkeka ko hari byinshi byamubereye nk'urutare ariko hari n'amasomo yagiye yigiramo hari n'ibyo abona koko byagakwiye kugenda bizamuka ku buryo hari n'ubujyanama ashobora gutanga ku bazamusimbura yes abaduteze amatwi rero muraza kuduhamagara kuri 0789951811 ariko muraza no kutwohereza ubutumwa bugufi kuri 0733
ni 0 7 5 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0 7 5 0
muri bwa budasare bwo kuba dukora ku mupaka muri twatugari 69 nanone tugari 14 twose dukora ku mupaka wa Uganda aho dufite imidugudu 46 ikora ku nanone ku gihugu cya Uganda urumva ko dufite ubudasa dufite umupaka munini cyane tukaba dufite akare kari ku busoro bwa kilometero kari 644 n'igice aho dufite ubucucike bw'abaturage kuri kilometero kare 541 tubasanga 541 akare nkuko nabivuze rero nakarere k'icyaro kubera ko murakazi murakagenda niyo mpamvu usanga higanje imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi ariko cyane cyane hari ibihingwa twahisemo muri ya gahunda yo guhuza ubutaka kugira ngo dukomeze kongera umusaruro kuri hektari duhinga rero cyane cyane ingano mwahozemo zivuga kugira ngo n'ejo twari turimo tuganuza abakuru ku mutsima w'ingano cyane ko amasaka ntitukiyahinga cyane kubera ko twita ku bihingwa cyane cyane birwanya inzara tugahuza ubutaka ku bigori ndetse n'ibishyimbo by'umushingiriro biryoha cyane murazi ko hari n'igishyimbo cyitwa ingemani gikunda kuvuga cyane tukagera noneho n'ibihingwa by'ibirayi duhinga mu musozi ndetse no mu bishanga bitandukanye dufite hirya no hino mu karere nanone mu biteza imbere abaturage cyangwa se n'ibitanga imirimo dufite ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro dufite mine eshatu dufite mine ya Gifurwe hacukurwa Wolfram tukagira mine ya Bugarama mu murenge wa Kagogo hacukurwa Gasigeriti yandi ya Wolfram icukurwa mu murenge wa Rugengabari hafi naho tugabanira n'akarere ka Gakenke ariko nanone hano hafi mu murenge wa Ruhunde hari mine ya Karenda icukurwamo zahabu nkuko mubizira akarere ka Burera na karere keza cyane gafite n'ikirere cyiza cyane gihehereye ariko nanone bigaterwa n'umwihariko w'akarere mwahozemo bivuga ko dufite zone y'amakoro n'umwihariko nanone ko dukora ku ishyamba ry'ibirunga ariko nanone tukongera tukagira igishanga cy'urugezi nacyo gifite umwihariko nanone mu bwiza rero byiza bitatse Burera dufitemo ibiyaga bya Burera na Ruhondo nabyo ugenda usanga byongera ubwiza ndetse ugenda usanga bikurura n'abakerarugendo abaturage ndase nabavuze batuye akarere ka Burera mwavuga ngo barengaho gato 300,000 ahubwo barakabakaba 400,000 kubera ko ubu ngubu muri raporo y'ubudehe ya 2020 twari tugeze ku baturage 397,754 aho abagore baruta gato abagabo kuko abagore dufite 222,855 noneho abagabo bakaba 194,899 umubare w'ingo batuyemo ni ingo 192,515 ngira ngo rero tugiye yenda mu bikorwa nyirizina muri za nkinge za guverinoma nkuko twabivugaga duhereyeho twari turi imbere ya 94 tukageranya no muri imyaka 27 tumaze twibohoye urasanga hari intera yatewe cyane ndetse ku buryo bushimishije yenda duhereye mu bukungu twabanza mu bikorwa remezo tukabanza yenda tukareba ku kijyanye n'amashanyarazi ngira ngo murazi ko muri gahunda y'imyaka 7 turimo uyu munsi kugera muri 2024 abaturage bacu bagomba kuzaba bose bafite umuriro w'amashanyarazi aho mu karere ka Burera duteganya ko abazaba bafite amashanyarazi yayandi aturuka ku miyoboro on grid bazaba ari 52% naho abazaba bafite wa muriro ukomoka ku mirasire y'izuba bazaba ari 48% bose bakaba 100% ariko uyu munsi yenda ntabwo turagera ku kigero cyifuzwa kuko ikigereranyo twari dufite mu mwaka ushize mu kwezi kwa gatandatu twari tugeze kuri 43.1% ariko nanone tukaba dufite imishinga minini igikomeza mugenda muyibona hirya no hino ku mupaka za Rwerere za Ruhunde ari imishinga ikorwa na Badea za Raki Exports n'indi mishinga tuzaba tugeze kuri 60% iraza gusoza muri imisa tuzaba tugeze kuri 63% ku buryo twizera ko n'ubundi bufatanye n'abaturage n'abandi bafatanyabikorwa tuzakomeza gushyiramo imbaraga ku buryo iki gihe kizagerwaho muri uyu mwaka w'ingenga y'imari wa 2021-2022 ntabwo tuzageza mu kwezi kwa gatandatu kuko n'imishinga twambukiranyije nkuko mwabivugaga yambukiranyije umwaka iri kugana ku musoso yego ubundi yakombye ko yarashoje mu kwezi kwa gatandatu ariko bitewe n'imbogamizi zagiye ziza murazi n'icyorezo cya COVID bagiye bagaragaza n'ibikoresho byinshi biva hanze byagendaga bihagarara bituma uyu muhigo tuwambukiranya mu mwaka tugeze rero ku mazi burya amazi nayo ni ingenzi ku mibereho y'abaturage yenda sinari mvuze ko kuri iriya gahunda ijyanye n'amashanyarazi
mbere ya 94 twari turi kuri 2%. Ayo ntiyageraga ari rimwe nibice binga. Iko kwa tugeze kuri 43 karenga ndetse hafi 68 tusoza iri ya mishinga. Urumva ko ari ntambwe nini yatewe cyane. Ingo rero zifite amazi meza ubundi turazi ko gahunda y'igihugu nuko nibura nta muturage wakagombye kubarenga metero 500 ajya gushaka amazi meza. Mu kushyira mu bikorwa rero iyo gahunda tumaze kugera kuri 54%. Aho ingo ni 75,296 zifite amazi meza n'icyakiranye cya 54.6%. Ariko nanone tukaba dukomeje imishinga yo kwegereza abaturage amazi. Murazi ko hari imishinga iri gukorwa ku mupaka, hari nk'umuyoboro wa Nkururu mu bari Nyamicucu n'uyu mwaka uri gukora, nawe twambukiranyije umwaka kubera ko nawe wabaye nkaho ugira ibibazo. Tukagira umuyoboro wa Ruhunde Rushara muzo wamaze kuzura, batanze amazi ku baturage benshi cyane. Tukagira ariko nanone umushinga nawo ugiye kugera ku musozo wa Nyabizi Rusarabuye Kivuye, hari nawo uzongera amazi mu mirenge ya Butaro na Rusarabuye, ndetse ukazanageza amazi kuri rativeti y'akarere yakabona, ndetse naho twatangiye kubaka ibiro bishya by'akarere, ugakomeza kwegereza n'amazi ku baturage bakivuye, harimo no kugeza amazi kuri rativeti nanone yuzuye mu murenge wa Kivuye hafi y'igishanga cy'Urugezi. Iyo miyoboro yose igenda yunganirwa no gusana imiyoboro yindi yakozwe kera ariko ubona yashaje itagitanga amazi. Aho muri mwaka w'ingengo y'imari nibura twatangiye dufite imiyoboro 15 igomba kuzagenda isanwa, yamaze gukorerwa inyigo kugira ngo nibura tuzongere gukora imiyoboro mishyashya, ariko niyari hasanzwe irimo ibyazwa umusaruro kugira ngo abaturage bakomeze kubona amazi meza. Twajya mu miturire rero turishimira byinshi byagezweho nko gutuza abaturage bacu ku mudugudu, ariko noneho hakaza umwihariko w'imidugudu y'ikitegererezo isa naho ari ubudasa twanabonye muri iyi gahunda yo kwibohora. Nyuma yo kwibohora aho tumaze kugira imidugudu y'ikitegererezo itatu, uwa mbere ni umudugudu wa Rurembo uri mu murenge wa Rugarama utuyemo imiryango 76 aribo baturage bakuwe mu birwa mu kiyaga kugira ngo nabashe gutura heza batabashije guhora bifunze mu mazi kubera ko babonaga no kubagezaho ibikorwa remezo nk'ibi twavugaga, amazi meza, amashanyarazi, amashuri, poste de sante wabonaga bigoranye. Dufite kandi umudugudu w'ikitegererezo wa Butaro ahatuwemo nanone imiryango 60 harimo abaturage bakuwe mu gishanga cy'Urugezi mu rwego rwo kukibungabunga, ariko n'abandi baturage batishoboye bari baturanye nabi muri gahunda yo gukemura ibibazo bibangamiye abaturage nabo bagiye batuzwa. Dufite nanone umudugudu ntangarugero mu murenge wa Ruhunde nawo utuyemo imiryango 20 nayo mu rwego rwo kutuzwa neza no kwegerezwa ibikorwa remezo. Ariko tukaba dufite n'indi mishinga. Ni wowe washyaga Shyaga ni umudugudu mushyashya duteganya mu murenge wa Kinyababa, ariko nanone watangiye no gutuzwa buhoro buhoro. Ubu nabo turi kubaka muri Human Security Issues turi gushakira amacumbi. Tumaze kubakamo amazu 23 tujye kwimuriramo imiryango vuba ahangaha kugira nabo kugira ngo tugende tubatuza batandukanye bose, tukagenda dushaka uburyo tugabanya kwa gusesagura ubutaka buhingwa, ariko tunabubakira neza kugira na bya bikorwa remezo twifuza nk'aya mashanyarazi no kuyabagezaho bizaze kutworohera. Ubu ni uwo duteganya rero kuzubaka, ariko nanone ku bufatanye n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu bakaba bifuza kudufasha no kubaka undi mudugudu ntangarugero mu murenge wa Kagogo kugira ngo tuzabashe no guhangana na cya kibazo cy'abaturage bafite ibibazo kubera ko baturiye muri No Man's Land hafi n'umupaka, nabo tukaba dushaka ko bazatuzwa heza hariya mu murenge wa Kagogo, ubwo n'indi mishinga ikazagenda ikomerezaho. Tugera mu kubijyanye no gutwara abantu n'ibintu, nibyo mwahoze muvugaho muti yenda hari n'ahakiri imbogamizi, abenshi bagenda bagaruka ku mihanda ya Burera ubona uyu munsi itameze neza cyane. Ariko nibura turishimira ko muri DDS ya karere harimo gukora imihanda itatu. Murazi ko hari umuhanda wari waratangiye wa kaburimbo Basekirambo Butarukidaho ukaza kugira imbogamizi, ariko dushimwe ubuyobozi bukuru bw'igihugu ko hari ikiri gukorwa, bari gukomeza gushakisha ubushobozi kugira ngo uriya muhanda ubashe gukorwa mu buryo bwihuse. Ariko nanone muri ya DDS ya karere tukaba dufitemo gahunda yo gukora indi mihanda ibiri, hari umuhanda Butaro Gicumbi ukeneye kuzashyirwamo kaburimbo iciriritse cyangwa se chip seal, ariko nanone n'umuhanda wa Gahunga Kirambo Ruhunde uzaduhuza n'uyu wa Gicumbi nawo uri mu biteganywa gukora. Navuga rero ku kijyanye n'imihanda hari byinshi byakozwe mu by'ukuri kubera ko turebye icyitwa Fida Roads, nubwo umunsi zikeneye kongera gushyirwamo na laterite
ariko twageze ku birometero 2220 n'igice ku buryo ubona nibura ubuhahirane no kugeza umusaruro w'abaturage ku isoko bigenda bikorwa kandi nubwo hari imwe igenda ikenera gusanwa ariko kandi niba yakozwe murazi nk'umuhanda wa Nyabizi abaturage ba Nyabizi mu ngi bakinyababa mu byo kuri bagira umusaruro mwinshi cyane w'ibirayi byo mwihariko bagiraga ikibazo cyo kugeza umusaruro ku isoko ndibuka nigiye twahubakaga amashuri sima yavaga hasi mu rutovu bakayigeza hejuru ku mutwe umutwe wongera kwiyongera amafaranga 1000 kugira ngo gere kuri site y'inyubako namabuye byaruko yego namabuye byaruko ariko abaturage bahari barishima ko muri imyaka 2017 nabibasize bafite uriya muhanda bone na mwiza cyane baravuga bati ni yakaburimba nabo itukura tukumva rero iyo mishinga izakomeza gushyirwamo imbaraga tugakomeza gukora ubuvugizi kugira ngo ibashe kwihuta ntitwagira rero tutavuze ku buhinzi kuko nibwo butunze abaturage bakarere ka Burera mu buhinzi nari nabivuze ko dukunda guhinga ibirayi ibishyimbo ibigori ndetse n'ingano ariko muri ya gahunda yo guhuza ubutaka duhuza ubutaka kuri hektari 60 buri gihembwe kuri bya bihingwa byatoranijwe kandi tugakoresha inyongera musaruro kugira ngo dukomeze kongera wa musaruro abahinzi bacu bagakunda n'ubworozi ngira ngo murazi ko Iburera hari inka nziza cyane ubona zibereye ijisho nta nka z'inyarwanda zikiriyo ubona nyinshi ni inzungu izindi ni byimanyi ku buryo tumaze kugira inka zose hamwe 44 zirimo izatanzwe muri gahunda ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika gira inka mu Nyarwanda 14279 ndetse n'uyu mwaka twinjiyemo ingengo y'imari tuzatanga inka 100 kandi n'umusaruro wabo bakaba baragiye bafashwa kugira ngo ubashe gutunganywa no kugeza ku isoko ari umusaruro mwiza umukamo ariyo mpamvu dufite MCCs 5 dufite MCC ya Kivuye tukagira MCC ya Kirambo Gatebe cyane Kanabungwe ngira ngo nabyo ni ubudasa kubera ko mbere y'imyaka 2017 nta byari bihari ndetse ibi bigashimangirwa n'uruganda rw'amata rwa Burera Dairy narwo rukora neza kandi rugafatanya n'izi MCC kugira ngo umusaruro ubashe kwitabwaho mu kwita ku bidushyigikije rero nari nabivuze bwa butukuzi bwacu bw'amabuye y'agaciro bukorwa ku buryo bwa kijyambere nubwo mbere y'imyaka 2017 bwakorwaga ariko bwakorwaga mu kajagari butera n'impanuka hirya no hino za hato na hato barushimusi ariko uyu munsi turishimira ko ibiri gukorwa byose biri gukorwa ku kinyamwuga abaturage bahakora bakabasha kubona akazi ndetse bakabasha no kwiteza imbere ngira ngo yenda kugira ngo twihute twajya mu bigo by'imari kuko burya abaturage bakora muri ubu buhinzi n'ubworozi igituma barushaho no guteganyiriza ejo hazaza nuko bakorana n'ibigo by'imari kugira ngo nakenera no kwiteza imbere mu buryo bwisumbuye abe yabona naho afata inguzanyo nashaka kuzigama atandukane na muntu wabikaga mu ihembe cyangwa se mu musego n'ahandi tutavugira ahangaha ubu ngubu barabitse amafaranga ye muri banki dufite rero imirenge sako 17 ingana n'imirenge ariko tukagira n'amabanki bitandukanye na mbere y'imyaka 2017 ngira ngo nge nari nkiri muto ariko twari dufite banki y'abaturage gusa ariko uyu munsi dufite BK ifite icyicaro mu murenge wa Butaro tukagira na banki y'abaturage nkuko nari mbivuze tukagira na Equity ariko na bya bigo by'imari ndetse tutibagiwe n'umurenge sako ufite icyicaro mu murenge wa Rusarabushye ni abaturage rero ni benshi kandi abaturage bafite amakonti mu bigo by'imari muri abaturage 397 dufitemo abagera kuri 87% urumva ko abaturage bacu bayobotse ibigo by'imari muri kwa kubyaza umusaruro rero ubwiza nyaburanga bw'akarere dufitemo amahoteli turashima abashoramari baje gukorana n'akarere kugira ngo nabura bukerarugendo bukomeze gukura koko abashoramari n'abandi bakerarugendo kubera ko bafite n'ibikorwa remezo n'ibi bafasha nka amahoteli nari mfite nari mvuze dufitemo hoteli Montana iri mu murenge wa Cyanika ariko tukagira na Burera Beach Resort nayo iri mu nzira kwegurirwa abikorera kugira ngo rusho kubyara umusaruro tukagira Virunga Lodge iri mu murenge wa Kinoni tukagira ndetse na Byiza Lodge iri mu murenge wa Gitovu ayo mahoteli nayo kabona ko hari byinshi yongera ari gutanga akazi ku baturage b'akarere ka Burera n'ibindi kandi ayo nayo tuyabonye muri ya myaka 2017 urumva ko turimo turerekeza heza amasoko ya kijyambere yose nyagarukaho gusa icyo mvuga yenda nuko dufite n'isoko nyambukiranya mipaka kubera ko muzi ko dufite umupaka wa Cyanika uduhuza n'igihugu cya Uganda hubatswe isoko nyambukiranya mipaka nubwo ndi umunsi ritari kubyara umusaruro ku kigero cya twifuza 100%
kubera ko imipaka itarafungurwa ariko twizera ko umunsi imipaka izaba yafunguwe tuzakomeza kuri bya z'umusaruro mu rwego rwo kugira ngo dukomeze no gufasha abaturage tutagendeye kuri ya masoko manini gusa tugenda twubakana za mini markets kugira ngo zikomeze gufasha abaturage babandi bashubiza hanze banyagirwa ibicuruzwa bona bidafashwe neza hagiye kubakwa mini market ku buryo tumaze kugira iya Bungwe ya Gashanje Kagogo ndetse na Kinyababa ariko zigenda zisanga ya masoko nanone twari dusanzwe tusi tukaba rero mu bijyanye n'imibereho myiza naho hakozwe byinshi cyane ariko yenda duhereye nko mu burezi abanyaburera barishima cyane bakishima muri imyaka 27 bakomeza gushimiranya kwa perezida wa Repubulika kubera ko hari ibyo babona bakumva ari nk'inzozi kuba uyu munsi bafite n'ishuri mpuzamahanga rya kaminuza ishuri ry'ubuvuzi riri mu murenge wa Butaro riza risanga andi mashuri nanone menshi cyane yubatswe ngira ngo murebuka ko nko muri uyu mwaka gusa dushoje ingengo y'imari twubatse ibyumba 610 ni ibintu bidasanzwe ari byo kungana amashuri yarahasanzwe kugira ngo dukomeze kugabanya ingendo n'ubucucike by'abana dukomeza kuzamura ireme ry'uburezi ubu rero mu mashuri abanza tugeze ku mashuri 123 tukagira amashuri yisumbuye 58 ndetse tukagira na TVT 7 zikomeza kugenda zidufasha kunoza ireme ry'uburezi ariko tutibagiwe n'amashuri y'inshuke nayo agera kuri 240 kugira ngo abana bacu dukomeze kubategura kuzajya mu ishuri bariteguye neza koko kugira ngo tugabanye na cya kibazo cyo kugwingira. Meya imyaka 27 bari myinshi ibyagiye bikorwa bari byinshi cyane ariko by'umwihariko hari imishinga minini mwagiye mwitsaho irimo ibikorwa remezo wa muturage bahanze amaso kugira ngo bihindure koko ya mibereho ye. Turagira ngo bari byo tunyarutsaho twitsaho cyane cyane duhere ku masoko. Hari isoko riherere mu murenge wa Butaro ni isoko rimaze imyaka irenga 10 ryaganiweho abashinzwe ibidukikije bakagaragaza ko riri mu gishanga rigomba kwimuka ariko nanone abaturage baracyari koreramo haravirwa ubwaryo rirashaje cyane muri kwa kuvirwa barwana nabyo ni nako na wa musoro utahagaze abaturage bakabibona nk'umutwaro baremereye kuryo bavuga ko iyo myaka ibaye myinshi hakagombye kuba hagira igikorwa bakanaganizwa bakagaragazwa naho isoko riteganya kuzubakwa imirimo igeze hehe cyangwa si ubuyobozi bwahirikirije gusabura tuza murakoze cyane ndashima abaturage bacu kubera ko bagenda bareba nabo baritegereza bakavuga bati ibintu byiza byarakozwe ariko ikindi kirakorwa bikagaragaza rero inyota mu iterambere bafite kandi nanone babaza ikibazo nka kiri ugasanga bateye intambwe nabo no mu mitekerereze ubona ko bareba koko iterambere ngarutse rero kuri rya soko rya Butaro natwe turifite muri DDS ya karere hari amasoko akwiye kuvugururwa hari nayo tuzasana muri uyu mwaka ariko irya Butaro ryo ntiri mu masoko asanwa kubera ko muri gahunda nuko turyimura nkuko bavuga koko riri mu gishanga ukurikije n'igihe rimaze n'uburyo hari ahantu hagenda hatezwa imbere ubona ko ritajyanye n'igihe aho kuryimura rero harateganijwe turateganya kuzaryimura n'uyu mwaka twategereza ko byakabaye bikorwa ariko bitewe n'ibibazo twagiye tugira no kumwe mu nkokora na COVID ntabwo ubushobozi bwabashije kuboneka mu ngengo y'imari ariko twumva ko mu masoko akwiye kwitabwaho riri yarigomba kuza ku isonga tuzongera tugerageza no mu ngengo y'imari itaha hari aho mwarambagije yego ntabwo ari kure cyane ya hariya nanone mu kagari ka Rusumo yego tukiri ku masoko ari isoko rya Rugarama naryo nuko rirashaje riravirwa mu gihe cy'imvura ndetse n'igihe cy'izuba ukabona ko abantu batari gucuruza bemye icyo kirimo nayo azasanwa murakoze cyane isoko rya Rugarama ryo riri mu masoko asanwa uyu mwaka ndetse rikazongererwa n'ubwiherero biri no mu mihigo y'akarere mu bwiherero tuzubaka ku masite abiri harimo ni rya Rugarama ndetse na Kinyababa kubera ko bari bafite n'ikibazo cy'ubwo bwiherero ariko ryo rizanasana mwakomoje ku kuri bya bikorwa bishobora kongera ubukerarugendo mu karere hari hoteli ya Burera Beach Resort ni hoteli imaze igihe ni hoteli yakunze kuzama ibibazo ikadindira abantu bakwiberwa aho biri gupfira aho bigeze aha wa muturage aravuga ko igiye kwegurirwa rwiyemezamirimo ariko we akabibonamo nk'impungenge ko yumvaga ari umutungo bwitewe kubera ko harimo akaboko k'akarere ubu ngubu bigiye kujya kuyikorera ashobora kuvuga abenshi twaganiye bagiye bagaragaza inzitizi z'uko rwiyemezamirimo azizanira abakozi be rwiyemezamirimo azahaha imyaka ahandi arenze ya yindi yezi wabo rwiyemezamirimo ashobora kuza agaragaza inyungu ze kandi afite ijambo
nk'akarere muri bya ipimo mfitemo niba 60% niba ntibeshye muzakorana gute na rwiyemeza mu mirimo kugira ngo sanyungu zabo mureberera zihabwa agaciro. Murakoze cyane. Uretse niriya hoteli kubera ko yubatswe na karere n'andi mahoteli dufite mu karere, hari uburyo dukorana nabikorera. Dufite urubuga rwa PSF ruhuza abikorera bose bari mu karere, kandi akenshi bakorana n'ubuyobozi. Ibikorwa byose bigiye gukorwa ari n'abatsindira amasoko mu karere, tugirana amasezerano, kandi mu byo twumvikanaho bya mbere no gutanga akazi ku baturage. Nagira ngo romare impungenge abaturage baturiye hari mu murenge wa Kagogo ndetse no mu nkengero zaho aho iri hoteli yubatse. Ntabwo hoteli rwemeza mirimo aza kugira ngo azane abantu bikantarange. Mu byo twumvikana byose haba harimo umubare abaturage bazahabwa akazi baraho hafi, ibyo azahaha akenshi bihahirwa aho ngaho, kandi burya nawe nta nyungu abafite zo kuba yajya kubizana kure kuko biranamuhenda. Ariko iyo akoresheje abari hafi aho agakoresha ibiri hafi aho, bituma n'abaturage bishimira icyo gikorwa cye no kumufasha no kubibungabunga nawe wikoroha. Be kubitekereza gutyo rero na rwemeza mirimo uwo ari we wese, burya no kugira ngo akore neza abayifuza gukorana neza, kugira imikoranire myiza n'abaturage baturanye n'igikorwa remezo cye. Nkumva rero nta mpungenge zihari. Process niba yarangiye kwegurira abikorera kandi biri mu nzira nziza dukurikije aho bigeze, numva nta kibazo. N'ubundi bazakomeza babibyaza umusaruro kuko yaba yakarere, kuko n'ubundi akarere ntikazi kuzahingana ko ngo kazanemo ibyo kurya cyangwa se kazanemo n'abandi bakozi. N'ubundi byose n'abaturage bari hafi aho ngaho kandi na rwemeza mirimo azabikora. Meya, iyi hoteli yungukiye akarere mu by'ukuri ukurikije wenda iyi ni hoteli yubatswe yarangiye 2016, turi muri 2021 nubwo hivanzemo wenda COVID-19 kuva 2019. Iyo myaka itatu ya mbere yo iyo mukoze evaluation mubona iyi hoteli yaba yarungukiye akarere? Ubwo wabugiye kumbaza nka sinzi kera baravuga ngo urabaze sakiriye bisunzu, sinzi uko umuntu yabivuga, ariko ntabwo twavuga ngo twarungutse. Igihombo cyo cyaraje burya igikorwa remezo kitabyazwa umusaruro. Ngira ngo nani yo mpamvu nuri cyo yarabajijeho nani zo mpungenge abaturage bagiye bagira. Burya imyaka 3 ni imyaka myinshi cyane igikorwa remezo cyakoreshejwe cyakombye kuba cyarungutse, abantu bakanabibona. Kandi inyungu tuzibonera hehe? Ni abaturage bahawe akazi bakabasha gutanga mituelle de santé, bakabasha kwizigama, bakabasha kurihira abana b'amashuri. Niba rero tutaratanze akazi muri iriya hoteli, icyo ni igihombo cya mbere. Icya kabiri, niba abaturage barahinze ntibabashe kubabona isoko mu byo bakagombye kuba bahinga, bigahita bigurirwa hafi aho ngaho batongeye gushyiramo n'amafaranga ya transport, nacyo ni ikindi gihombo. Ubwo ntabwo tuza kuvuga ngo twarungutse kwaba yenda ari kuvuga nibyo wari wese atakwemera, ariko icyiza ni uko yenda burya ibintu byose biberaho kwigisha ni amasomo, ari nayo mpamvu nyuma yo gukora isesengura no kureba ko n'akarere kagiye gahomba n'abaturage bagahomba muri rusange, ariyo mpamvu twahisemo ku bufatanye n'inzego zose, ari ubuyobozi bwite bw'akarere, ari inama njyanama y'akarere n'abandi bafatanyabikorwa n'izindi nzego RDB n'abandi, twumvikanye kuri hoteli yakwegurirwa bikorera nibura kugira ngo igihe yabibonye umushoramari ufite ibakumenyere n'iby'amahoteli aba yahita yibyaza umusaruro byihuse. Kuko burya natwe turabizi igikorwa remezo nka kiriya gicungwa n'urwego rwa Leta, nabyo burya biba bikemangwa ko iterambere ryakwihuta cyane. Nicyo nayongeye kubabaza, mvuga nti mu busesenguzi mwakoze mubona kuba itarungutse ku gipimo cyifuzwaga byaba byaratewe n'iki? Ubwo ni imbogamizi twagiye tugira muri urwo rugendo. Ntekereza ko icya mbere n'ubwa mbere akarere kari kagiye muri management y'amahoteli, yenda no gucunga ibintu nka biriya birimo no gushora imari. Ngira ngo yenda ni cyo cya mbere cyanabiteye, ariko nanone imbogamizi zagiye zibamo ntabwo nza kuzigarukaho. Nanone twahimukiwe n'uwari watsindiye isoko ryo gukodesha iriya hoteli, ntiyahita atangira imirimo, agenda azanamo n'andi mananiza. Ibyo byose rero n'ibindi umuntu atakwirirwa avuga, twagiye tubiganaho mu nzego zitandukanye. Nibyo byatumye dufata umwanzuro wo kwegurira abikorera nibura kugira ngo bahite batangira kwibyaza umusaruro vuba vuba, kuko abasanzwe bafite n'ubunararibonye nta bindi babanza kwiga nk'uko twe twize na teri gasa naho itugoye. Nakose. Reka tuve kuri hoteli y'akarere tunagaruke ku gikorwa cyari cyakozwe ariko ari na cyiza, uruganda rw'imyenda rwa Burera. Murabona uru ruganda umusaruro mwari mu rwitezeho n'abaturage icyo bari kuha benefisi cyangwa inyungu bari kubonamo, iyo mukoze evaluation ho ubugenzuzi cyangwa iyo murebye ibyakozwe n'ibigezweho n'ibyo mwifuzaga, mubona biri ku kihe gipimo? Murakoze cyane. Ngira ngo yenda uriya mushinga w'uruganda rw'imyenda BCT
tubijyanishije n'iri hoteli ya karere ndetse muribuka n'uruganda rw'amata ubwo rwabanje kugira ibibazo n'imishinga itarahisi duhira mu karere kugira ngo itibyara umusaruro izana n'inyungu ku baturage ubwo rero nkuko mwarimu bivuze ngarutse kuri cyo cy'uruganda rw'imyenda nabwo ntabwo twungutse mu byukuri kubera ko n'urubyiruko rwari rwarahawe amahugurwa kugira ngo rutangire rukore hariya rubona akazi rwiteze imbere ntabwo byahise bikunda ariko wenda nkuko nari mbivuze kuri hoteli hariya ku ruganda naho twagize imbogamizi imishinga yose yagize imbogamizi ariko tubona yenda ari kubera management y'ubuyobozi nyirizina n'ikintu kitari kimenyerewe hariya imbogamizi ya mbere twagize nuko buriya rwa ruganda twari dufitemo imigabane yego ariko tugahuriramo n'undi mushoramari ntabwo rero twaje gukora neza n'icyo navugaga kubera ko uri muri business hari naho bigera abantu bagakenera no gushaka inguzanyo urumva rero hagiye kujya gushaka inguzanyo akarere kujya gushaka inguzanyo rwego rwa leta gufatanya n'umushoramari nabyo byagiye bisa naho bidakunda igishoro gisa naho kidahita kiboneka ngira ngo twageze naho tutumvikana no kumigabane buri ruhande rwashoye ariko nyuma yaho mu rugendo twakoze naho tuza kugera no nibura aho twumvikana kumigabane kandi buri ruhande rukayisinyira n'imbere ya noteri wa RDB nyuma aho rero niho twavuze tuti aho kugira ngo dukomeze muri business n'ubundi twe cyane cyane ubu ngubu imbaraga zose turazishyira mu gukemura ibibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage kugira ngo rero iki kintu tugikoreho tubijyanishe na management y'ibintu nk'ibi ngibi tubona bisa naho byatugora ahubwo twavuga tuti reka abashoramari bamenyere business nk'izi ngizi twe ntacyo tuba duhombye kubera ko n'ubundi umushoramari atanga akazi nk'uko nabivugaga ariko nanone umushinga nkuriya nawo ugahita ubyara inyungu uko byagenda kose abaturage nibo bunguka kandi cyane cyane abaturage baturiye aho ngaho naho rero niyo mpamvu twafashe umwanzuro ko narwo akarere kasohokamo imigabane yacu tukayishyira ku isoko tukayigurisha noneho akajyamo umuntu umenyereye business nanone yo gukora ibijyanye n'imyenda nayo rero tukaba twishimira ko nibura uyu munsi nabyo biri mu nzira ni process igenda iri parallele na hoteli y'akarere ku buryo twizera ko mu gihe gitoya narwo ruzaba rwamaze kubona uwikorera akaba yakongera gukora kandi azakoresha nawe rwa rubyiruko rwari rwarahuguwe hariya agakiriro kaba agakiriro kaba hoteli kaba uruganda rw'imyenda makuru dufite nuko bizagwa ku mushoramari umwe niba ariko nabyita ni Goyiko niba ari Goyiko mwaza kureba ese iyo mishinga migari agiye kwegukana no n'urwo ruhare rw'akarere mu kuyikurikirana mubona inyungu wa muturage azakuramo koko nta gihombo kuri we murakoze cyane ntabwo ibyo byo biracyari ibanga ntabwo twavuga ngo bizaga kumushoramari runaka nge nta nubwo ariko mbizi kubera ko biri mu maboko ya RDB niyo ifite competence yo kwegurira imitungo ya leta abikorera ngira ngo twageze ahasigaye cyane niyo iri kubikoraho ariko ibyo ari byo byose aramutse byanatsindirwa n'umuntu umwe cyangwa se benshi akenshi RDB ni inararibonye muri iriya domaine ku buryo twizera ko umuntu uwo ari wese wabyegukana byatanga umusaruro kandi ikindi cyongeyeho za mpungenge ntazungira kubera kuko byagenda kose umuntu uri gukorera mu karere tuba dukorana umunsi ku wundi kandi n'amasezerano asinyana na leta icyo cyo gufasha abaturage no gutanga imirimo kiba kirimo nkumva rero nta mpungenge zihari kandi dufite urugero rwa rura ruganda rw'amata ngira ngo mwese murabizi ko nyuma yaho rweguriwe abikorera n'ubwenda rwagiye rukomwa mu nkokora na COVID-19 ariko nta kibazo kigeze gihaba turakorana muri board akarere kaba gahagarariwe muribuka ko nkara ku ruganda hari hasanzwe hari MCC MCC y'abaturage hari ya Septel ikusanyirizo ry'amata nanone uyu munsi baracyakorana neza kandi ubona nta kibazo gihari ndetse niyo hari n'ikindi kibazo gikeneye ko nakarere kakorana nabo byose birakora ukabona ko nta kibazo gihari icyo mwarimu uvuze rero cy'agakiriro n'uruganda urya n'umushinga umwe yose ni BCT nuko hari harimo uruganda ku ruhande hakabamo n'agakiriro agakiriro ko n'uyu munsi karakora ntabwo kigeze gahagarara ngira ngo baranadufashe cyane no muri gahunda y'amashuri intebe n'ibindi nanubu baracyakora kandi neza cyane ariko twebwe icyo duteganya ni uko kugira ngo uruganda ruzabashe gukora neza rw'imyenda turifuza ko n'agakiriro twazavamo n'izo nyubako bakazifata none twazubaka agakiriro kari konyine kazakomeza gufasha abaturage bacu b'abanyamyuga
cyane ko tukongera n'amativeti nakoze cyane tuyibutse abadukurikiye yuko ari radishingiro ni 107.5 FM nge ndi Peter Crevel utayishire ndi kumwe na Ishimwe Honore ndetse turi kumwe n'umuyobozi wa karere ka Burera Madame Uwanyirigira Marie Chantal yagarukaga rero ku byagezweho mu karere ka Burera ariko anagaruka ku mishinga imwe n'imwe akarere ka Burera kakoze ariko ntibigende uko babyifuza isa nkaho yagiye idindira ku mu bijyanye n'ubukungu reka dufate rero n'umwanya icyiciro cy'abaturage nacyo hari byinshi nibyo mwagiye mudutuma tubabariza ntago igihe dufite cyiza kudukundira yuko byose birangira ariko nibidukundira tuzafata undi mwanya noneho reka dusome ubutumwa bugufi uyu ati yitwa Twisenge ari yarubanzani mu kagari ka Kinyami twishimira iterambere tugezweho n'ubuyobozi ariko murebe no kumi shora ko yaragiye kuvuga imihanda ya ngombwa imihanda ya ngombwa ata imihanda ya ngombwa abaturage bazabarageze muri 2024 yego undi niyo nkuru Alphonse yavuze ati ati ndumva uwo muyobozi wa karere ka Burera akomeje gushaka icyateza abaturage imbere ni byiza abayobozi bose bakwiye kujya bita kwiterambere ry'abaturage n'uturere bayoboye reka twakire n'abantu ku murongo wa telefone kugira ngo igihe dufite nabo bagiremo uruhare allo ego turakumva neza ninde ko tutakumva neza inde Chando die. Chando die turimo kukumva ari kuri kure cyane ariko. Nago twaza kubasha kumwumva. Reka tugerageze turebe niba ari kwikora na buhanga. Meya muraza kudufasha mwambare izo headphone kugira ngo muze kubasha kumva. Abaturage ibyo baza kuvuga ku murongo wa telefone ni byinshi rero twagiye tuvuga ku murongo wa telefone ndetse turabakira kuri 0789951811 ariko ku butumwa bugufi hari uwitwa Piero hari Rurindo Bushoki twabasuhuje mu dusubize n'umutumirwa tubwira umwihariko barusha ahandi ese umuhanda Kagame yabemereye ugeze he barakozwe hari n'undi wavuze ati nitwa Karisa ati mumbarize meya ati niki umuhanda Rugarama Cyanika aho ugeze Cyanika wangijwe n'amazi ava mu birunga ute wasanwa hanyuma isoko rya Butara rivuze ariko nubundi mwarivuzeho agakiriro ka Burera nako mwakavuzeho hari uwagarutse kukuba hari kaminuza y'ubuvuzi ari kusanga bajya guhaha ngo bakajya guhahira handi basize akarere ka Burera kandi nako keramo ibishobora kugaburira bara abanyeshuri allo Yesashimwe Honore ahimbazwe Dawa noneho yego anezerewe nishimye nibigaragara bya Yesu n'ubundi n'ubundi mu karere ka Burera umurenge ni gatebe akagari na Kamuse yego bigaraga kitarewe nge ndejejwe n'ubundi nuko n'ubundi muri kupa najya kwa meya yego rasa ku ntego dufite iminota mike sawa twewe n'ubundi twaranezerewe cyane twarishimye dufite ubundi pose dusanze muri aka kagari kacu uwo mihanda dufite ivuriro hano iwacu n'ubundi gatebe iri ngiri bubatse amenyo hamwe n'amaso dufite n'ubundi ibitaro bitwegereye mbese nyegeze n'uko akarere kacu kari kiterambere sesu urakoze cyane bigaragara gushima ni ngombwa katwakire n'abandi ku murongo wa telefone twumve icyo bagenda bavuga kugira ngo umuyobozi w'akarere yabashe gutangaho inyunganizi allo aramutse Peter mwamutse neza yitwa Ntambara Evest Nyamushambi Nyamushambi uwo meya w'akarere ka Burera ngenda mushimiye kuko numvishe afite imigambi myiza guteza abaturage b'inzira
murakoze kandi natwe turabashimiye kuba mwatugereyeyo mukaduhamagara abayobozi naho ngaho ngo batubwire uko igira migambi yabo riteye murakoze murakoze cyane mu gihe tucyakira abaduhamagara meya turagira mu muze kwitsa ku bijyanye na Nyamicucu Health Center nawe n'umwe mu mishinga minini yagaragazwaga mukaza kuduha ku makuru yaho bigeze allo yego Peter na honore mwaramutse mwaramutse neza yego yego igitondo cyiza kuri twese primaire kashere mera nk'ibisanzwe reka mbanze mashinga kuje igihano mwatuzaniye rero mbona hano gushimanya kuba meya w'akarere ka Burera Uwe chema kujakenda kasa wa niwazo vijie viri yo uwe mbasha kujango yeko wa vijito wa kawa vijie mura akunga kuchuwa wa charuwa luganda kwa kujienda kwa ule ndache ya kujie kujie kuchikaru kwa wano mkuru mungurira ambu uje kwa doshi njiro wafu wa yuko wa mbasha kujango yishe mungi kwe mungi nguwa karere wale uje kibaji ishe mura nwane na wetu kumbishu kwa tuwira yuko kwa wemo kujajeta kujango yuko kwa ishe mura bityo nibashyiramo ingufu barebe uburyo kibagikemura uruganda rwongera ukore bityo tubone ibyiza by'iwacu n'ubundi kuduhahira hanze y'u Rwanda urakoze cyane cyane ku rwari rwaje guhangana na cago reka meya banze avuge kuri ibyo ngibyo byagiye bigaragara hanyuma nibidukundira turagaruka ku kindi cyicu ariko nibitadukundira buriya tuzareba n'undi mwanya wundi ku buryo nibindi tutavuze uyu munsi tuzabivugaho ubutaha murakoze cyane ndabanza nshimire abatanze ibitekerezo mu byukuri nabyo bidufasha kugira ngo turusheho kunoza ibyo twakoraga dufatanije n'abaturage yenda mpereye ku cyabisiti kora ko nacyo nari nagarutseho mbere abaturage bafite inyota yuko ikintu cyahita gikorwa kikava mu nzira kandi ni nabyo koko ariko mu rugendo ni process cyangwa se ni urugendo umushinga uwo ari wo wose n'iyigando kubyegurira n'abikorera nabyo ni urugendo kandi byabanje no kuganirwaho n'inzego kuko n'umwanzuro ubugomba gufatwa inzego zose zabahereye no kuri no kubusesenguzi bwakozwe kugira ngo tubanze turebe na cya gihumbi bavugaga twagize ibyo byose byarakozwe turebe ngo se tubyegurira bikorera byagenda bite byose bigakorwa tukishimira ko nibura izo process zisa naho ziri kugana ku musozo kugira ngo ubu ngubu na icyo twavanga ubwo no gusuzuma n'abatanze n'abaje mu ipiganwa byararangiye iriya mishinga yombi isa naho igeze ku rwego rwa kumvikana neza byanyuma ariko analyse na evaluation byararangiye ku buryo twizera ko mu gihe kitarambiranye kuko nari nabivuze uruganda rwaba rwongeye gusukura rugakora kandi buryo rwemeza mirimo urabize yinje mu kintu niwo mwuga we ahita nawe abikora kugira ngo abone amafaranga ngarutse ku cyo Honore yarabajije rero kijyanye n'ira poste de santé ya Nyamicucu poste de santé ya Nyamicucu yatangiye gukora gusa yenda ntabwo ari service zose kubera ko muri kwa kundi tuba ingengo y'imari iba ingana tugenda tuyisaranganya ntabwo twabashije kugera ku bikorwa remezo byose twifuzaga ariko tujyanisha n'amafaranga dufite turavanga ikihutirwa kurusha ibindi n'ikihe mu byihutirwa rero twasanze uretse serivisi zari sanzwe zitangirwa hariya twasanze twahita duhera kuri maternity ibyariro ry'ababyeyi kubera ko twarebaga n'ibipimo by'ubuzima byose turabijyanisha tukabona tugifite abagore bashobora kubyarira mu rugo kubera kubitewe n'urugendo ruri hariya cyangwa se bakabyarira no mu nzira twarabibonaga ariyo mpamvu rero maternité yaruzuye kandi ngira ngo iriya centre de santé imaze amezi ariko kabakaba atatu ifunguye imiryango kuko yakurikiranye na ziriya second generation health post ariya cyanika ari niya gatebe ndetse na bushenye rero muri gahunda ya karere turateganya ko tuzahagura tugashyiraho hospitalisation kugira ngo mu myaka iri imbere nabagabo bajye bahabonera serivisi n'uwaba akeneye kuba yaba hospitalize nawe abe yahabonera serivisi atabanje kujya kuri centre de santé ya Butaro kereke igihe byaba ari ngombwa ko ahabwa transfer mu bitaro bya Butaro nabyo biri muri gahunda kandi uko tugenda twongera n'ibikorwa remezo na za ambulance muri ambulance zaguzwe hari n'igomba kugenda ifasha bariya abantu buri mwaka tugenda tugura ambulance ndetse muri rwego rwo kugira ngo dukemure cya kibazo cy'ibipimo by'ubuzima yenda sine nabigarutse mu kiganiro kwa kundi tugenda tureba mu karere hose twareba mu murenge hose nihasigaye ikibazo kugira ngo dufashe abaturage ubu twasanze mu murenge wa Ruhunde niho handi twari dusigaranye hagifite ikibazo cy'abagore banone ibipimo byo kubyara kwa muganga biri hasi bitewe n'uko bari kure ya centre de santé cyangwa se na poste de santé igezweho muri mwaka w'ingengo y'imari tuzagura poste de santé ya Gaseke naho tuhashyire maternité kugira ngo ababyeyi tubagabanyirize urugendo tukaba twifuza ko nyuma y'uyu mwaka mu ngengo y'imari zakurikira tutagize izindi mbogamizi hazakorwa poste de santé mu murenge wa Nemba
kuko twabonaga ari hasana hasigaye ikibazo ariko twagenda dukomeza kwagura ibyo bikorwa ndetse mu murenge wa Nemba aho turimo turashaka n'abafatanya bikorwa tunyuze muri minisante ku buryo binakunze byo bishobora kwihutishwa kurusha nda gutegereza ingengo y'imari izataha poste de santé yaratangiye tugiye rero kuri UGHE iriya kaminuza mpuzamahanga ya Butaro abantu bagaragaje ko bahahira hakure ngira ngo abaturage ba Butaro bafite bo amahirwe kubera ibyiza bagerejwe na nyakubahwa perezida wa Repubulika ngira ngo yenda ntabwo ari byose bahahira hanze ya karere ariko mu rwego rwo kugira ngo binozwe nkuko abaturage babibona bagiye bagaragaza ibyo byifuzo turimo turakorana na kaminuza mu ishami rishinzwe guhuza ibikorwa byayo n'abaturage kugira ngo turebe ko twashaka naho twareba ubutaka cyane cyane dore ku gishanga kiriya dufite cya kamera nzovu twaranatangiye turi gukorana na ministeri y'ibidukikije ndetse na kaminuza twamaze gutanga umushinga wayo muri ministeri kugira kuko aribo bafite mu maboko ibishanga kugira ngo babadufasha babe bahe igishanga bakoramo imirimo y'ubuhinzi batoza abaturage bacu cyane cyane bahere kuri abaturage basa naho imibereho yasigaye inyuma badafite amikoro batozwe guhinga kijyambere ariko bahinga ibyo kaminuza yifuza ku buryo noneho ibyo bazajya ku mihanda abantu bagiye babigarukaho kandi nkuko natangiye nabivuga abaturage bacu baracyafite inyota y'imihanda igezweho bitewe nuko nabagenda badufasha kongera umusaruro dukomeza no kubashimira imihigo yo mu buhinzi turayitsinda ku kigero cyo hejuru cyane abaturage bacu ntakwirirwa tubabwiriza rukushaka inyongera musaruro y'imbuto n'ifumbire ubwo nababishyizemo imbaraga uko bita ku buhinzi n'abaturage b'abakozi cyane natwe rero twumva twakomeza gushyira imbaraga mu kuvugurura ibikorwa remezo nubwo tugenda dukumwa mu nkokora n'ingengo y'imari yenda hari wavuze ati umuhanda nyakwa perezida wa Repubulika yabemereye ugeze he barazi ko imvugwanya kwa perezida wa Repubulika ni ingiro nubwo twagiye tugira zirambogamizi ariko ngira ngo mujye mwumva nawe ugarukaho kenshi cyane turizera tudashidikanya ko uri gushakirwa ingengo y'imari kugira ngo watangira vuba twajya mu ndiro tugomba gukora dufatanije n'inzego dukorana umunsi ku wundi hari byinshi bitahita bikorerwa kimwe ariko mu bushobozi tugenda tugira buri mwaka tuba tugiramo amafaranga ari gukora imihanda isa naho itari nyabagendwa no kuvugurura igenda yangirika n'ubwenda ubushobozi bugenda buba butagera ku nyota dufite nari navuze mu mwaka washize uriya muhanda wa Kinyababa wakozwe Nyabizi wari ukenewe cyane cyane mu gufasha abaturage kugeza umusaruro ku isoko hari ndiyagiye gushyirwamo imbaraga nimugenda hariya za Butaro za Kivuye murabona muri bwa bufatanye n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu mu gutanga imirimo ku baturage baturiye umupaka mwabonye ko hari imihanda bari kugenda badufasha kongera kunoza nubwo tutarabona ubushobozi bwa raterite muzakagwaho murabibona ndetse uyu mwaka hari undi muhanda twabonaga uteye impungenge cyane gahunga kanyirarebe mu murenge wa Gahungira ngo benshi murawuzi ari nawe uzakomeza ukagera naho cyanika uyu muhanda wo tuwufite mu ngengo y'imari y'uyu mwaka tuwufite n'amafaranga twasanze ariwo twakwitaho kurusha indi twawuheraho ubwo rero nuko umuturage wese aba yumva atuwareba kuwareba ariko tureba mu buryo bw'akarere kose mu ishusho yose y'akarere tukavuga ngo iki kirihutirwa nkuko twavuze ngo iposte de sante ya Gaseke irihutirwa kurusha izindi reka tuyibanze ariko bikajyana no gusana n'amasantre de sante ashashe meya iyo bari kwibaza ibyo byose banibaza ku mishinga migari twagiye tugarukaho bakanibaza n'ibyo bihombo se bizabazwa ndi murakoze cyane ibihombo byo ngira ngo akenshi murazi ko dufite urwego rureberera igihugu cyane mu bijyanye n'imikoreshereze y'umutungo w'igihugu hari ibigendero bigarukwaho ndetse na biriya byemezo tuba twafashe hari n'igihe tuba dushingira kuri auditor general's recommendations cyangwa se inama zatanzwe n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ubwo rero iyo bibaye ngombwa hari igihe bigaragara ko yenda hari nta ruhare rugaragara umuntu yabigezemo ariko abantu bari babyumvikanye ndabikaza kutatanga umusaruro wifuzwa ariko niyo bigaragaye ko hari umuntu wabigizemo uruhare rufatika nk'umwihariko nawe arabiryora aha rero ntabwo mvuga ngo yenda ngo ushyikira abazwa runaka iki kibazwe runaka ibyo ngo ibyo abantu bagenda babisanisha na zirana n'amazi atanzwe n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ndetse n'inama njyanama mu karere buri hari ibindi gende hari umuntu wigeze kwandika message nza gusanisha wenda n'ikibazo cya nyuma kuko amasaha mbona yageze yanditse avuga ati ariko uturere buri gihe ko twita abapaka babazwa imishinga bakoze igahomba kuki uyu mwaka bakora uyu mushinga ukabahombera ubutaha bagakora undi ugahomba ugasanga akarere kakoze imishinga igera nko muri itanu yose ihomba nanjye nicyo nashakaga kugarukaho mubona biterwa n'iki ni planning imbi ni ukuba abantu batatekereje byigiye imbere ibizavamo mwebwe mubona biterwa n'iki cyane cyane ntago ari umwihariko w'akarere ka Burera kuko bigenda bigaragara mu turere twinshi
Murakoze cyane ngira ngo yenda imishinga bakomeje kugarukaho abantu benshi bazi mu karere ka Burera yahombye ni rya ruganda ndetse ni rya hoteli yango hari niyo ariko nge ntabwo nza kuvuga ngo yenda ni imishinga yizwe nabi ngo ariko duhita tubifata nk'umwanzuro kuko dushingiye ku isesengura ryakozwe twavuga ngo ni imishinga muri rwego rwo kuvuga abayobozi babatekerereza abaturage mu buryo bwagutse no kugira ngo barebe icyabateza imbere bakareba imiterere y'akarere n'ahantu bakavuga batahantu hajyana n'iki ngiki hari ukuntu rero kubera ko ari imishinga ubona ko yakorewe mu gihe kimwe ndetse ijya no gukorerwa inyigo isa naho yaje itegana ijyanirana ariko icyo mbona yenda cya mbere cyabiteye ni ubunararibonye twabuze kubera ko iyo turebye yenda nko mu karere nk'abakozi dufite twari dufite mu karere n'icyo gihe nta bantu bari bafite ubunararibonye mu bijyanye n'amahoteli njye natekereza ko rero icyo nicyo cya mbere ariko tutavuga ngo wenda ni umuntu runaka wabikoze nabi cyangwa bitekereza nabi buryo icyo ngicyo kivuga ku muntu iyo afite ubunararibonye akabikora nkana ariko twebwe nta bunararibonye twari dufite nk'akarere ari na mpamvu n'ubu tuvuga ngo mu rwego rwiza rwo kubikosora kugira ngo umuturage wacu wabonye iriya hoteli ayibone noneho ibyara umusaruro ayigemuramo ibyo yejeje ashyirayo amashyaza ashyirayo inkoko n'amagi nuko twabiha uwikorera usanzwe abikora kugira ngo none tutazongera kuba ngo turenge turabisubukuye ariko twageramo imbere nanone ugasanga duhuye n'ikindi gihombo yego meya tugana ku musozo reka tukubaze ikibazo cy'amatsiko kimwe hanyuma ubundi dusoze ikiganiro cyacu ubu ngubu dusa nkaho manda ya yindi yakabaye yaratangiye ariko bitewe n'impamvu za COVID-19 ntago byakunze ubu ngubu akaba ariyo mpamvu hiyongereyeho ikindi gihe abaturage nibo mukorera niba kugirira icyizere muri manda itaha ubona ari iki uzashyiramo imbaraga nk'umuyobozi ubona ari iki ukeneye kugira ngo iyo manda ube wayirangiza neza kandi na wa muturage wakugiriye icyizere anyuzwe murakoze cyane ngira ngo nk'uko mwarimu bikomojeho wavuze uti muri mu nyongezo buriya niko umuntu yabyita ariko burya yaba inyongezo cyangwa se yaba manda igihe cyose umuntu akora abakorera abaturage nubwo yaba iminsi ibiri nubwo yaba umwaka cyangwa se ukwezi umuntu aba agomba kwiyevura akavuga ati se umuturage namufashije iki namugejeje kuki nkumva rero nk'uko wari ubivuze tutarategereza ngo wenda niba tugirira icyizere bakadutora no muri iyi minsi tukiri kumwe tukiri muri izi nshingano hari aho tugomba gukomeza gushyira imbaraga icya mbere ni ugukomeza gukorana n'inzego zose zitanga serivisi ku muturage ibyo dukora tugashyiramo ubunyangamugayo umuturage agahabwa icyo agenewe akagihabwa kuko agikwiye twirinda amarangamutima ayo ari yo yose ikindi ni ukwirinda gukorera ku jisho cyangwa kuko ngiye kuvuga ibya manda wakora nyine nk'umuntu ufite manda ifite igihe izarangirira ariko burya manda nta nubwo ari umuntu agomba gushingiraho kuko ushobora no kuyitorerwa nk'uyirangize ukayimaramo iminsi ibiri ukaba washinga ibindi cyangwa se ukaba wanatsikira nabwo ntuyikomeze icyo twirinda rero ni ukuba umuntu yajya mu nyungu ze bwite burya wirinze inyungu zawe bwite ureba umuturage icyo akwiriye akakibona nawe icyo yashyiramo imbaraga akagufasha kugira ngo umufatanye akagufasha kandi burya iyo umuntu afatanije n'inzego akorana nazo dufite inzego nyinshi dukorana nazo hari inama njyanama hari inzego z'abagore bya byiciro bitorwa hari abaturage nyirizina umuturage burya niwe uza ku isonga iyo mukoranye neza imishinga iyo ari yo yose akabasha kuyumva navugaga nk'aya mashuri burya tutagira abaturage ntitwari buyuzuze ibikorwa uyu munsi turi gukora ubu turi kubakira abaturage amacumbi ubwiherero mwabikomozagaho muri zone y'amakoro ubu ngubu turashima ubufatanye bw'abantu bose nk'iyo ureba abana b'urubyiruko rw'abakorerabushake ibikorwa bakora birasaba ko umuntu abanza yabamobiliza twavugaga aba bafatanyabikorwa n'umufatanyabikorwa amaze kwegurirwa iriya hoteli bisaba ko mukorana neza kugira ngo nawe yumve yisanzuye mu karere yumve yagira n'inyota yo kuzayubakamo n'indi hoteli nkumva rero imikorere n'imikoranire irangwa n'ubunyangamugayo irangwa no gufatanya n'ibyiciro byose ukibagirwa inyungu zawe ukareba iz'umuturage umuturage ufite ikibazo ukamufasha kugikemura hari icyo ukemura ku rwego rwawe hari icyo utasikinga inzego zo hasi zikagikemura hari aho ugisha inama kugira ngo umufashe uko byagenda kose umusaruro uraboneka bya bikorwa byose twavugaga mu nkingi zose za guverinoma bikabasha kwihuta murakoze cyane ni umuyobozi w'akarere ka Burera wa Nyigira Marie Chantal murakoze cyane ku bw'iki kiganiro mugizemo uruhare
reka tubashimire murakoze nanye ndabashimiye cyane mukomeze kugira ibihe byiza bijyanye n'umuganura shimwe honore nawe ndagushimiye cyane ku musanzu watanze muri iki kiganiro murakoze cyane reka namwe mwahamagaye ku murongo wa telefone mbashimire nshimire abohereje ubutumwa bugufi namwe mwese mwagerageje kohereza wenda ubutumwa cyangwa mwagerageje guhamagara ntibibakundire ikiganiro cyacu utabashije kugikurikirana uyu munsi azagikurikirana kuri Facebook page yacu ndetse no kuri YouTube yacu ni uhereye uyu munsi ushobora kuza kugikurikirana ni radio ishingiro hanyuma ukabushobora no kuzagikurikirana ku wa mbere kuva ku isaha ya saa 3 kugera ku isaha ya saa 4 n'igice nge nari Peter Clever Utayisire reka mbabwire ngo mukomeze kugira umunsi mwiza munogerwe na gahunda za radio ishingiro.